Yes, when
Thank you.
komeje kuzamura izina ryawe ushimwe ko kuri imana nzima utayogwa bamwami yesu uri wakwiringirwa gitare cyiza haleluya haleluya ya shitinda satan hashimwe izina rya yesu babanje kumusara bigorigota uhemba yesu we uri imana yesu iryo sina mana urakira hano dari kunda ngo nigi mucunguzi wacu iryo ni ryo sina we uhimbaswe ni kumuri izina shimwe yawe gorigota aravuga ngo iryo sina ndarikunda ariko cyane cyane izina turarikunda hari icyo wakoze yesu turarikunda hari icyo wakoze kumusaraba kugira haleluya uyu mugore wa mwami yesu turahamagara imbaraga zisura imbaraga zisura imbaraga zikiza imbaraga zihindura imbaraga zisenya uzura imitima zura imitima yasinziriye zura imitima itakicumva imana uhoraho mana yo kwizerwa turagutaramiye muri uyu mugore wa mwami ukize imitima turagutaramiye kristo tubanesheje arufu ukize imitima ifite ubugwayi mana yasu kize uzure uzure ayida tukimbaswe we ayi mana yo kwizerwa mana hedera komesane metro paraga sigitanga even za premier paraga sifte yugo open paraga ne sone paraga sawe ma e longa longa paraga sibiri sinti paraga hey yugo paraga paraga simana uraru paraga simana sibahora Imbaraga simana zibahora imbaraga simana zirema imbaraga simana zikindura ayi mana we reka badukurikiye bose ma reka tubahero nubwiza imbaraga z'umwami Yesu Kristo turasaba kugubwa neza turabasabira kugubwa neza kandi bisa n'imisitire ya Kristo birutuke mu izina ry'umwami Yesu Kristo ibisa n'ibibaso kuri bo nibisanyuke urakomeye imbaraga z'umwami Yesu Kristo himbazwa kandi ushigwe hejuru ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze haleluya haleluya Turashimira Imana ko tugeze ahantu Imana yo mwijuru ihabwa icyubahiro tugiye kuza kumva ijambo ry'Imana ariko tutarumva ijambo ry'Imana zungu nawe turakwiyegereje Imana iguhumugisha muri hano materaniro haleluya kugira ngo wegere tugiye gusubira gusirimba iminota ngitanu hanyuma tuze kumva ijambo uducurangire base kugira ngo dukomeze tunezererwe Imana Thank you.
Thank you.